Ruragiye. Amenyo ahise aza yari Wa yagiye. Mwana we, nawe ngo uri umwana da. Wenda wajya mu Yampaye. Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Uziko bikaze. Don't want peace. I want problems always. Kasongo mbona wewe songa libala. Oh yeah. Wetin be this? Kasongo mbona. Ama igihe nagendeye aya masoko nayo ahari buse Kagame ko ari umubyeyi yaza byibuze akancira isoko impande y'urugo. Si igihe nagendeye ngo ngiye Kaburunga, ibi nabyo rero uwo mugongo gwa rubanga ibande ruba ruramfashe mu kanya nawe bwajagaye hariya hirya. Kankomeze ngende butarira amasaha atamfata. Mbese ko ndi kumva nari mvuze yakuka kakaba gashize ariko uruyoka. Mama we, ese nanjye ngo nigeze umunyenda nini we siratuma buzukuru nwaza nako kavoka nkamire. Kankomeze ngende. Kigali, Kigali, Kigali nyirimo kabisa, ewana kabisa. Ndabona ibishoro byagiye kabisa. Subura ako uyu munsi nakoze kuzana indobo yuzuye ngagasa sigayemo imbata zingahe? Sha uyu munsi ngomba gukora nka ta zose nzigize. Navoka nazanye idipe none nasigaye voka ebyiri, ewana. Navoka kabisa uyu munsi nakoze. Aho byibuze ara habonetse nk'umukiriya uraza izi zose akazijyanira rimwe. Ariko uyu munsi nakoze. Nakoze wenda hari igihe ibishoro biriyongera kabisa. Akazana indobo yuzuye gasiga nsigaranye imbata zingahera 10 ndagaza. Ako reba navoka nazanye idipe. Sha Kigali irimo abakiriya kabisa. Ewana. Ariko nk'ubu ngubu icyama hakaza nk'umukiriya zose akazijyana. Yaba nkoreye cyane. Ariko tega ntegereze. Kubise hasi imbata senkani ivoka senkani. Muyikoza. Imbata senkani ivoka senkani muyikoza. Ibiciro nabikubise hasi kabisa. Komera muhungu wa. Muzeyi komera. Komera cyane. Yego. Ndi kubona. Ndi gucuruza imbata ahubwo ibiciro nabikubise. Ni mirongo? Ni 50 gusa. Ari 25. Kase muzeyi ibyo biracyariho. Ngaho ibyo ni ibya kera. Mbonja. Se nkubonje. Mbonja utu twose leta nushira buzukuru. Oya ariko duzo turazijyana. Mbese zishira. Nta kibazo, je ibiciro nabikubise hasi niyo mpamvu. Kanze. Dore iki nubwo indabo zagikubizaho ntariho. Kaye se yashizemo umuhungu wanjye we. Kose hengeka. Hengeka muze. Hengeka wenda tujyane rwose. Mbonja navoka. Ushaka ko mbonja navoka se? Muze wanjye ureka. Ubu ngubu nagenda ndabonja ko kumbwira ikumvanye nakumva. Kozi kuri umukire. Yego nakubonye. Ntabwo ari sawa muze. Njye rwose nawe nakubonja kuri. Gacha yavoka. Reba avoka reba. Ni nziza ni za zindi z'imitsamu. Ngo ngwiki. 25. Nta amazi arimo. 25. Se muze nyumva. Muze ushaka kunyambura. Ushaka kuzirira ubu. Kare 25. Kangufashe giti ndaguterura ngewe. Amenyo ahise aza yari yagiye. Wa mwana we, nawe ngo uri umwana da. Wenda wajya mu maguru. Nta kibazo, we yije nta kibazo. Upfa kunyishu. Icyo gikote cyako ntagikurambura. Si ucyavamanga. Muzehe utanyishuye nahita nkwikorera. Wegira gusa. Mutonorere se. Tega mutonorere muzehe. Tega mutonorere. Have se. Oya. Uri kureba yuko bafite agaserivisi kameze neza. Mutonorera. Nimba kumbwira gusa. Gutyo muzehe. Bari ku igizako zose uzibona. Yego kwa musaza. Ibyo bibaraga byose n'inyumba tujya gusa. Umuhungu wa. Tuzacyakira buzuku mfice ubwana ubu. Ese ko nabyaye nk'imbeba wa muhungu. Nanjye nibazaga uburyo urazishira mu nda yawe. Uragenda byara zose bikanyura. Urumva ukore bitandatu. Mupfunyikira. Mpfunyikira. Se muzehe. Naba ndi kukuvuna. Kungoye se. Ubwo se nta gipfunyikisho. Muno mfitemo 55. Yego ko. 55. Muzehe. Nyine. Kancira byose. Kancira buzuku. Abuzukuru mana yanjye. Ariko n'ubundi nta kibazo. Jyana nari binese ko n'ubundi kariyo nyungu ebaba we igitano niyo nyungu nari nsigaye. Akako ndagenda ndakajya kugira ngo uruyo karumfa tumba. Oya muze nta kibazo. Ariko wa musaza nukumbwiye wowe nanjye ngasaza kugusura. Akazi keza. Kancira abuzukuru n'agakecuru. Don't want peace. I want problems always. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeah. What in be this? Kasongo mbona wewe. Mbona wewe. Mobali nangai. Aja. Ngombishira abuzukuru. Bahehese. Kondi ikinyenda mbi yanduse. Kanicara hangaha maze nuhekenye koko. Nuhekenye. Amenga. Gusaza so gusa ahubwo haye. Bavuka ko rwarunzengereje. Gwabyimbye hano ngaho gwagera ubyiguru yoka. Nandi kumva. Noneho tubaga turaje wama n'ikigore. Ko nshaje nakwiyanda yanda. Ibintu se. Hakimana yari masuni. Nashaje nkipfirara. Ibintu ko ndi kubona. Ndi kugura imigati ikananira niba ari ugusaza. Nanjye mba ndimo nsumira ariko nzagira 70. Ntabwo nasaze imyaka 60. Narazana ikindi kigore ngo mbyara abandi bana bane. Amaye. Kambe ndakonda utundi ndaduhekenyera mu rugo uroka utanzengereza nyiri mu nzira. Uroka utanzengereza nyiri mu nzira. Kangende ndaduhekenyera mu rugo ariko ndaca kwa Karoli nahana gasururu ka 200 kazangeza ejo mu gitondo. Songa libala.